Batukuye nk'inyanya waya. Uyu mwuga njye njya kukubwira ngo tuze, ni narawutekereje. Ugashaka ngo mbikora kubera abakobwa. Abakobwa ariko. Utari kubera abakobwa njye ntabwo nabikora. Yego, nanjye nicyo niyo mpamvu, ariko nyine umuntu arabyirengagiza. Asha, wowe wagira ngo na sekuru wawe yarabikoraga. Si ngombwa ngo uvuge ukuri kose abantu bakumenye. Wenda ko mbona hano nta bantu bahari, ubuse baramutse bahari babuze hanze. Gusa nyine ababebi babyibushye bafite tayi harya ngo ni nyashi. Nyashi ko babihimbye. Niko babihimbye. Babana sha babana. Natwe tuzayikomeze cyane, tuzayimba kacu, tujye tubita kanzogera. Tuzayimba kanzogera, tujye twibuka igitaye mu maso yacu. Aho njye ntantega ibintu bingana. Karujanga buriya yari mwiza. Uramuzi? Ni ngo ari Mukarujanga wundi hajya. Mukarujanga yakoze iki? Ubundi abaho Mukaruranga. Baba tubese umunyonzi uji ayayayay. Ubundi njye reka muvuga ngo reka akuzi ko nzaba n'umumotari buriya. Ariko se njye ariko noneho njye ntwara ibikobwa, noneho nkajya nijira njya nkoraho gayi. Ukoraho? Ubwo ninjye utabikora ahubwo ako kantu wambaye. Oya, bana gukandagirwa butamba. Abanyonzi mwiriwe. Abamunyonzi ni ndio Ko mutujyana. Ese ntabwo muri mu kazi? Ese abanyonzi ni bande? Ndetse mukora iki? Bine ntabwo ari amagare? Ceceka. Amagare yo kurya umunyenga. Nayo kwiga umunyenga. Mbese iyi misego ni iki? Cya cita nk'ubu kiri kuvuga iki? Mbese ahubwo tureke Turacyari amagambo. ufite ubwenge Tureke. buturutse. Bande bari mu magambo? Kiravuze ngo tureke amagambo, twe turi mu magambo. Nyine mudutware. Bande babatwara? Si muri mu kazi Muri mu se? kazi. Bande Mu kazi bari se mu kazi. kandi wakadushyizemo. Kazi kandi. Noneho mwaje kubara imihanda hano. Ntabwo turabanyonzi. No kudutuka sha, twe ntabwo turi abanyonzi wa kigabo, urumva? Mukora iki? Nese iyo misego mwikore n'uyu utawu. Turi kuruhuka, turi ku ibici, turi ku muhanda. Ushaka kungurira se nyuma nawe ufite? Karuhukira mu muhanda hagati. Umuhanda se turimo nuwase? Cyangwa mudutware mani muri kino kintu. Bande ariko babatwara? Ntabwo wumva wowe? Saa yacu tubaha. Twayabasabye. Mwana, kubigize n'aba banyonzi. Tugende tureke inzererezi. Twe ntabwo. Mbese ni ibisazi. Aho kiba ari agahungu k'akayobe basi n'urukara. Agahungu k'akayobe bivuze ngo uri umutinganyi. Agakobwa k'akayobe. Agakobwa k'akayobe. Uri kunsuhuza nabishaka. Ubu ushaka akuzi ko nubwo duhagaze aha ngaha tuvuga ngo ntawe tuzatwara abahungu, umenye ko tutaraverisa. Njye ntabwo ndaverisa. Akakikira kiretse kwa uri nacyo. Turagera i Kabgayi. Murakaza neza mu bwatsi bwanjye. Nyine dushobora kugera i Kabgayi. Mushobora kugera i Kabgayi. Nangahe? Nangahe? Aha banza tukabarebera ndetse tukanza tukaganira. Wanyweye ko ndi kwihuta ukareka kunzanaho amagambo. Ehe, kuko ukuntu uba uri kwihuta rero nanjye niko mba nshaka amafaranga, ariko mbere na mbere tugomba kubanza kumenyana. Kumenyana? Tukagira Ntwara relation. ungeze aho ungeze. Kwibwirana Aho birazanye. ungeze. Ndetse yo kwaje ugahera inyuma, kwaje ugahera inyuma. Akajya ntabwo nakwicara kuri iki kigare. Mbese wakicara inyuma mbese kugiye. Ikigare kitagira intebe se? Garuka. Njye Garuka nkwereke, garuka nkwereke, garuka nkwereke. Nyereke. Camo hano ariko, camo hano. Igare si ikibazo, njye nta. Si Kabgayi mugiye? Ni Kabgayi ariko sinarijyaho. Genda ntose ujye ugiye. Tugera i Kabgayi turuwasa. Turasa? Twagiye aho. Ese ugira ubwenge? Ndaguha desi. Ubu nari nzi ko ugiye kwemera wishimye kuko ngo utwariye ubuntu. Ariko ubundi reka nkubaze wa mbesire we, iri gare narikuguriye kugira ngo ujye ukatura ibiciro uko wishakiye? Ubuse uramverisa iki nutangira gutwarira aya Bose ubundi mafaranga? bose ikibazo kimwe cya mbese ukakuverisa. Ufite ikihe kibazo wowe? Ikibazo cy'uko uri kuza ukubita abantu. Banza vaho uyu b'abanyabakire. ndanamwitwarira. Vaho, vaho, cara aho twigenda. Desi urayemera se? Wapi, biriya biciro ntabwo bibaho. Usuye urabona ari Ariko kukugeza aho nizeye ugiye ko kuri untwara 200. neza. Neza cyane nk'amata y'abashyitsi aho wicara. Twigendere. Reka njye ntabwo nakwicara kuri icyo kigare. Wowe cyabaye utera. Ndategera hariya imbere, reka ngende. To cyane ubu si ijana bigiye kumva kibonana. To gatukuye nk'inyanya waya. Ese bro wangejeje imbere? Imbere ni desi. Kandi twese turi abanyonzi. We nande mwanyonganye. Sha, abanyonzi koko bose b'abahungu ni bamwe.